Igihe cyo gusenga, amasengesho yacu agera kure cyane, atambuka nk'inyenyeri. Umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana, ugakoma nk'urugi. Mbega umusozi! Shaka gukorera Imana biragoye koko. Inzira ijya mu ijuru iragoye koko. Mana, uzadutabara ryari ko turushye? Imana, ngushimiye ko wabanye nanjye aho naciye hose, wandinze urandengera, ngeze hano amahoro, nta gikuba cyacika. Mwana wanjye, ukibitekereza Wabanye nakubonye. nanjye urandengera, wandinze imitego y'abanzi, wangenza imbere n'inyuma, iburyo n'ibumoso, nushimwe. Banje guca bugufi imbere yawe, umbabarire abo nabwiye nabi, aho nabeshye, aho narebye nabi, ibyo natekereje bidafite umumaro, ubimbabarire. Ushimiye ko umbabariye ibyaha byanjye. Mwana wanjye, Mu izina ndakubabariye. rya Yesu, amen. Kumbabarira ibyaha byanjye, bana nanjye kuri uyu musozi, icyifuzo nazanye gisubizwe nawe, izina ryawe rishimwe. Mana, nje kuri uyu musozi nzanye icyifuzo cy'umugabo. Maze kugira imyaka 39. Mwana wanjye, ntabwo ari myinshi Imana kuri igira jyewe. icyo unkorera. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Itangiriro ibice 2, turasoma umurongo wa 21 n'uwa 22. Iteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura, arasinzira, imukuramo urubavu rumwe, ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu, iruhindura umugore, imushyira uwo muntu. Igihe nazamukiye imisozi umbwira ngo uzampa umugabo, none ngize imyaka 39, ariko Mana, wambaye ikimenyetso byibura. Mwana wanjye, wowe wizere gusa. Ikimenyetso Urabona gifatika. ubwiza bwanjye. Reka uyu munsi unyigaragarize, reka uyu munsi urumve gusenga kwanjye, reka uyu munsi Nyiringayimana uvivure mu gitabo wandikamo, reka uyu munsi Nyiringabo Mukobwa, ugire icyo ukora. urashubijwe. Abo twavukiye rimwe bamaze kuzukuruza, ariko Mana, ndakwingize, ntuzatume nuzuza imyaka 40 ntarabona umugabo. Mana, ohereza marayika wawe, ngwino Nyiringabo undengere, ohereza marayika agira icyo akora, ohereza marayika asubize ibyifuzo byanjye, ohereza marayika yumve gutaka no kwinginga ndi kuri uyu musozi wa Biruhanya. Waravuze ngo nidukomanga tuzakingurirwa, nidusaba tuzahabwa. Nyiringayimana, ndi kuri uyu musozi Mwana usenga wanjye, usaba ngukoreye umugabo. ubukwe. Nyiringayimana, wakumva kwifuza kwanjye. Nyiringayimana, wakuraho ibiruhanya. Nyiringayimana, ntabwo watuma nuzuza imyaka 40. Mwana wanjye, mbere Nyiringayimana, yuko uza kuri uyu ndakwinginze musozi, kugira ngo nari mve gutaka no nakubonye. kwinginga. Cecekesha abirirwa baseka, abirirwa bavuga ko nagumiwe, abirirwa bavuga ngo naheze ku ishyiga, bacecekeshe. Nyiringayimana, uzane umugabo w'umumaro, uzane umugabo ukubaha, uzane umugabo ukumvira, maze tuzashime izina ryawe. Imana, sengeye n'abakobwa bagenzi banjye, hari abo nduta, Mwana wanjye, uyu mwaka abanduta, utararangira, ngukoreye abo ubukwe tungana. kandi bwiza. Nyiringayimana, abo nabo mbasabiye abagabo gabo. Abarirwa bavuga ubacecekeshe, abakobwa barozwe urugore, abo bazinze uzingure. Nyiringayimana, ureme amashimwe mu kanwa kacu, izina ryawe rishimwe. Ubwo ndi kugusaba urugo, sengeye n'ingo zo muri iki gihe, Satani arimo arazisaba, baririrwa bashwana, baririrwa baryana. Nyiringayimana, agira icyo ukora. Ndasenze kugira ngo n'ingo zasenyutse Mwana wongere wanjye, uzubake. nakumvise. Nyiringabo, bakundane nk'uko bubatse bakundana, ubagirire neza, ubahe imbaraga zo gusengera ingo zabo. Abagabo nabo bakinyurwa n'abagore bashakanye, bibutse rwa rukundo rwa kera bakundaga abagore babo bakibashaka. Hari umwuka wera ngo ubasange, bakunda abagore babo, kumvikana, gushyira hamwe, kugirana inama, kandi babuke gusenga nk'uko basengaga. Barinde Satani ye kubasenyera. Abo bahuje batera imbere, kandi iyo barushijeho kubikora basenga, urugo rwabo rurumvikana rugatera imbere. Zamukanye icyifuzo kuri Mwana uyu wanjye, musozi umutima wawe nawubonye. ngo Satani yasenye uzubake, kandi zubatse nazo uzihe gukomera. Ko wumvise gusenga kwanjye, ushimiye ko wumvise icyifuzo nazanye. Nyiringabo Imana, Mwana wanjye, kubera ko ndagushimye, wumve ko wasengeye ngushimye. abandi, Ubwo ngiye kuva wabaye hano, umugabo mwiza. ugendane nanjye, ubane nanjye, mu izina rya Yesu urakoze, amen. Igihe cyo gusenga, amasengesho yacu agera kure cyane. Nakumvise, mwana wanjye. Atambuka nk'inyenyeri. Umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana, ugakoma nk'urugi, ushaka kureba Imana. N'amahoro yuzuye twabona muri iyi si, kwa Data niho gusa asendereye amahoro. Ntitwibagirwe yuko aho tujya hose, yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data. Gushimiye ko wumvise gusenga kwanjye, ijwi ryawe rimbwira ngo uranabaye. Urakoze ko wumvise gusenga no kwinginga, habwa icyubahiro, urakoze, Igihe izina cyo rya Yesu. gusenga, amasengesho yacu agera kure cyane.